Sinabo mazutu uzayivanga namazi ngo byivange ariko jewe sho nararenganyijwe nabonye imirero bayimanuraho umuntu wakoze ranguru ni regisi amaze kuyikora ya titi kuyihakana ara fakti kuko nabonye imirero nti bayimanura kuri regisi cyane Beba na ginze ba nutse ba cyije kuba baravuze biracitse kigali n'ubya none si umuru yari ikomeye je nje nkubwira ko kigali bicitse imiriro nabonye ndaze iyi nkuko atari njye wayikoze igihe uce navuze kandi kagiye gusambana nako katutinde umboya uriya we nsinjye mu rwanda umuntu oya uriya buye twakurize amayazo n'ubusenyi kiganiro Rusa, Rusa, Karenzo, it's a Kuruja. I'm Chichakurane, I'm a Kuruja. I'm a Kuruja. I'm a imiriro nabonye ndaze iyi nkuko atari njye wayikoze igihe uce navuze kandi kamutse kagiye gusambana nako katwitinze umboya ubundi bapfikira ubundi bapfuye Salma uribuka bapfuye Salma bakora ibya Salma na Regis yararimo yego cyangwa hari harimo Taifa nawe yararimo Regis icyo gihe babikuriye kuri Fine FM bro bavuga uburyo nyine Alex Muyoboke yishimiye ifungwa ryafata ku mavuta. Mu by'ukuri urumva byagezeho bigira mpagarika na management kubera birabintu ukuntu byanganaga aho umuntu ashobora guhagarara akavuga yuko kugira ngo manage umwana w'umukobwa hari byo mugomba ari byo maza gukora byabaga ari ibintu biteye isoni cyane kuri jyewe nk'umubyeyi so rero ibyo byose rwose batazagira ngo ibyabaye icyo nge ndifuza kugeza ku isaha I need justice ibindi byo rwose navuga ngo I don't care ari impo wagize kuko mu bigaragara uwo muntu tuvuge ni mushiki wa if you really cared uwo muntu ufite ikinyabupfura wari kuza ukambwira ati then by the way hari umuryango ugukomokaho uri ahangaha kandi ntabwo ubayeho neza aragenda akora story arayifilma neza afata ibyo batari bizenguruka afata abo bantu bicaza imbere ya kamera ye asohora inkuru mbere y'uko ayisohora yari yabanje kuntumaho yifuza iki ngo mushake iyo uvuze gushaka it's also that's blackmailing what that's blackmailing yuzuye either afite n'aho ushyira uyu ni Irene byabaye yigeze kujya gukora inkuru koko makuru yaje kongera ko iyi nkuru yamubabaje cyane pe kuko The Ben icyo gihe arakariye The Choice yose ku murongo aho ivi ikagera The Choice yose arayirakariye ariko nanone bro gukora inkuru nyirayo ukavuga ngo mbere yo kunayisohora kuvuga ngo nshake utanamuhamagaye wenda kuri telefone umubaze ngo bimeze gute bimeze gutya ubundi Ben aho ngaho avuze ibintu bikomeye cyane kugira ngo urabyumvishe irene n'ubundi ikinyabupfura nibanza ari gikeya gukurikije uko avuga aravuga ati yaba ari umuntu ufite ikinyabupfura reka twizere ko mumeze neza cyane aho muri muherereye mu bice byose bro meze ute ya meze fresh kabisa naribe big bang biragenda kabisa meze ute se man daho meze fresh daho ariko ikigali hari ikintu cyitwa ka akavura ka buri kanya kavura ka buri kanya ariko ni nziza bro kaza nziza nuko tubeho utubeho urimo gusanga umuntu saa 12 yageze mu buriri ari gukururuka avuga ati cyangwa se sha nareba kwa kumwe bavuga ngo umuntu arajya ngo arajya kurebera match mu kabari nta muntu umwe urujya kurebera match mu kabari kuko imvura iri kugwa ya masaha mabi siko nandi mugoroba ariko yaguye mu masaha mbiri yaguye ni mugoroba mu masaha mbiri yaguye n'indi nyamirambo burya yaguye ndavuga ati ndataha gute
njya kubona nyamirambo se byari neza ende kumwe n'umukada na pizo umukada twari twagiye kumena amazi kuri kontra bayita ngo ni pikopika pikapika ni pikopiko twari twagiye kuyimena ha amazi akose ko mutahamagara yari yambwiye ati ngwino boya twahuye bidutunguye twabonanye bintunguye ariko ahisambwira ati ikintu cyose ushaka kumbwira nyiguye ntabwo nesikari njye umuntu wa mbere wamuhaye mikoro ntabwo nari mbizi ambwira ati byari se ubwo ngubwo hari urubanza kigiye rwari rwabaye urubanza rwari rwabaye tubice ku ruhande nibwo namuhaye interiviyu ahubwo nyuma aza kunsaba interiviyu ahubwo kugira ngo aze ngo nyine dukorane akazajya mbese nibwo yabinyukije narabyibagiye ejo nzaza saa yine sayine zagira ngo bege ngo byanze ko akunda avuga yitonze gutyo rero twari turi kumwe ya ok twizere ko abantu ariko bameze neza muri next p se bimeze bite next p umuntu uribuze kuharebera match nimugoroba mwemereye byeri ebyiri abantu batanu narabyemeye cyaje n'ubundi abyemeye next p ni akabari keza cyane gaherereye hano Kicukiro mu Kagarama urabona ugeze kuri Kamagen ukomeje kuri uwo muhanda w'amabuye hari ahantu hari etaje mu kaboko kawe k'ibumoso uri kugenda mu Kagarama hari icyapa rwose cyanditseho nexp muze murya umuhore nimwe mu nyama ziryoshye cyane mu buzima bwanjye nariye muze icyo kurya cyose kirahari inkoko irimo umuceri muze munywe local beers zose zirahendutse cyane cyane ko abantu bafite ibirori ruvuga ngo ntagushaka guteka ni ibintu bisanzwe sinshaka guteka hari atuku deliveringira ihene irimo umuceri twatetse mu ifuru amasaha 12 dufite space nini cyane kwa kane tuba dufite icyo gisope iyo hene no ku ruhande tukokereza urugo brochette bwa nabyibagiwe urabona hari abaji ahantu ujya gukoresha ihene ugasanga iyo hene yose ugiye gukoresha zingaro barazisigaranye n'umutwe n'imyijima byose uburyo rero muri nexp tubigenza iyo uje gukoresha ihene irimo umuceri dufata za zingaro zose tukazikokerezamo amaburushete amaburushete akaza ari ku ruhande ya zingaro hahandi twavanye zingaro tugahita dushyiramo umuceri ndetse kugira ngo tukwemeze neza yuko turi abaporofesiyoneri tukuzanira n'umutwe w'ihene nawe utetse neza ya ufite ibirori rero waba ari graduation haba ari civile mariage civile waba ari ugutera ivi ngira ngo wabahamagara kuri ino nimero yego wabahamagara kuri ino nimero ikindi dufite silent disco buri ku wa gatandatu ni free headset ni free atagira umuntu kwishyuza uze wicare n'abasore murimo kunywa agacupa murimo kurya neza murimo kurya haba ikintu cyitwa zingaro mwe mwumva na silent disco nimero rero ni 0784 6 8 twagiye turaherahere rero mana yanjye kicubuga ugiye guhera kuri ejisi ejisi yaponze umuntu aramupondaponda ejisi ateyate ariko ejisi rero ariko hari ikintu kimwe dushaka kubanza kubaza abantu neza tubanze tutubuye nyemwe abantu batari bake bavuga yuko account agapipi akariya sabe murungi nabimenye kera pe mbibwiye kandi n'umuntu nanjye wa hafi ye niwe twari turi kuganira arambwira ati ati wabonye ibintu sabe se arankore ndavuga se kuri cano yo ko nta kintu kiriwe ngo ntuzi ko iriya cano yitwaga Instagram X iyi account yitwaga pipi ariye ariko bimaze kuba cyane kuko ko arahagera ko umuntu ari kwirengera cyane kuko nta nkuru n'imwe yari bwa posting imuvugwaho sibyo ahubwo posting abantu bari kumuvugaho urugero ngiye kugwa nabonye ba buri nkuru na buri kantu bari kumuvugaho ko yabatutse yabapostinze kandi icyo gihe bari bari kuvuga kuri sabe so registre rero yafashe uwitwa murungi sabe arafata arya buja kalifa siyo nzu ndende iba ku isi arahananura
yafashe yamwe hejuru arakornanura rakubita hasi rekuza umve voice nge nayumvishe rero ni nyuma y'amagambo nawe yari yamaze kubavugaho urabona urabona tusoma y'amagambo se cyangwa reka twanze duhere ku cyavutumye bivuga cyatumye bivuga ejo urabizi ko debate mu biganiro ni nziza mu buzima bamwe baravugaga ngo ejo mu kiganiro regis yaravugaga we nari kari ngo nyamara iyi penalite Lyon Sport bayihaye kuri Gorilla nguyu muntu uyu mupira wakubise ku ivi niwe aranakubise ku kaboko yarataragera muri box yari kuba ku fra nyine babijyaho debate ahantu hari ikibazo cyane nuko Kayishema titi ngo yagiye Regis yaravuze ngo Kayishema yafashe highlight zerekana yuko atari penalty angry arabisiba kandi koko nibyo koko iri iri haya itirebye ari angire mwuburamo yagurutse nyine iteganya yagurutse nyuma ahubwo nibwo babonye bitangiye gusakuza bazana kandi kantu karimo ya angire babonye ko bitangiye gusakuza ibyo rosabe yagiye nawe arabamanuka arabamanuka atabaza ngo RM Sara MC nagiragoye ko yakoreye cyane birababaje kuba muri 2024 hari radio icuruza matiku nk'iyi yitwa Fine Ejo bicaye ku naralibonye yacu muri sport Kayishema Thierry baramutondagira karahava ese RMC iburiki ko ihagarikiye iyi ngirwa kiganiro ko akomeje gukurura amatiku ngaho ba anta ba titi ibi birenze ibi birenze ibi biri gucibwa muri showbiz kuko amatiku arabamaze ese nyiri radio we nta mujyanama agira buryo barimo barimo ku buryo barimo legacy this must be stopped whatever it takes abantu bamaze kubirambirwa okay bana yuko mu kinyarwanda hari byagiye yandika nabyo bidasobanutse bidasobanutse bigorana ko bisoma ariko yuke ko yize neza na yize neza bya nago byakunda yize neza ubese bisobanutse ko afite ubwenge bwinshi ariko se wajyureka sugutse birabiye bibi ko yize neza yigura kuvyuka bivuga abantu bizi butare byubarika sibyo byuvugirana n'abandi bize muri tutu university tw'Kigali ariko ibutare none se bivuze yuko abandi batize buriya aya mbabarira aba mu yandi makaminuza no kuvuga ngo ase abize ibutare nibo bize neza yego yego twagiye rero kubyo none umwe abantu batajya bari fana mu buzima umutari fana Regis senior angita senior Regis umwe mu banyamakuru yego batajya barya imboga bavugisha ukuri arakwerera pe ndakwanga bro ndakubwiza icyo biti nane nari iyo gukunda arakubwira ati ndagukunda iyo ukora ibintu byiza aho no yavuga ati ntabwo nge nabisubiramo reka umva uburyo wamusubije ntabwo afite intensite imwe ntabwo mazutu uzayivanga n'amazi ngo byivange ariko njyewe ejo nararenganyijwe nabonye imiriro bayimanuraho umuntu wakoze iriya nkuru ni Regis amaze kuyikora ya titi arahererekana fakti kuko nabonye imiriro ntibayimanura kuri Regis cyane beba ntaginze bantutse bagize kuba baravuze ngo biracitse Kigali none si inkuru iyo nkuru yari ikomeye nge nzi nkubwira ko Kigali bicitse imiriro nabonye ndaze iyi nkuru katari njye wayikoze igihe icyo navuze kandi kamutse kagiye gusambana nako katutinge umboya uriya we nisinjya mu gahinda umuntu oya uriya buye twakurize basenye ikiganiro Rusa, Regis, karenze wahita ashaka kuburyo abicije ku ruhande ngo abihishe nyine adakomeza kuburyo kazungu nawe abagogo kageze gute hari abantu mu buzima nkunda Regis hari umve mbe bantaginze bantutse bagize kuba baravuze ngo biracitse Kigali
Iyo abona koko yakoze ibara arakubwira ati ndabere aya ni nawe mvu nawe avuga ati nge kubyo mvuze yego ntago mfa kuvuga ibintu ntabihagazeho yego mba mfite ibimenyetso byabyo sibyo ntago nshaka gupfa kuza ngo mvuge ibintu yego gutyo nkuye mu miha cyangwa se ngumembere umuntu cyangwa se umubeshyere yego ni ba bantu kuvuga ngo nukuri yagupfira yego oya byo bro Regis ni umwe mu bantu ariko kuva Sabe rero namugira inama niba ari we nyiraga pipi koko Sabe shaka Regis muganire pe nukuri ku Imana kuko nawe ukunda niba koko niba arakawa ko gapipi ukunda ko ibi ujya muri polemike warabizi hano hanze ari binduru nyinshi zawe nibiribagirana na ugashaka ngo ariko avuga ngo arazutse se ngubwa arazutse ngatuzukiye ngo ngarazutse atangiye kuvuga sibyo gapipi bari bagasiramwe nakinya ariko Regisi ndamutiruka cyaje sinzi Regisi yaravuze ngo niba ari we koko waguye hasi ndamwicupa ndi kuri match ya Senegal n'u Burundi ico bintu yarabyivugiye so ariko ntago ari byiza ko polemike zo polemike zihoraho ni wowe ntago ari wowe oya ntago ari byo pe twagiye none rero Alex Muyoboke yishimiye ifungwa ryafata ku mavuta mu byukuri urumva nimba ari niba avuze ngo nashakaga ubutabera none ndabubonye none se sibyo kwabyita gute tubatwanze twumvisha abantu voice cyangwa tubaza tuyabumvishe reka tubanze tumumvishe ni mu majwi Alex Muyoboke yavugiye kuri radio yitwa BNB ubwo bari bamutumiye bamubajije kuri ikintu kibazo cyafata ku mavuta asubiza muri aya magambo ubona ko yarabangamiwe pe gutya last year naravuze nti fata ku mavuta namwicaje inshuro zirenga nyinshi ngenda we nge nkamwe hamagara hano mbere ko twumva voice harimo ikibazo
mu rukiko fata ku mavuta yivugiye kare wabwiye Jado Kabanda ngo mpamagarira mu bantu nshaka kuyunga nabo mpamagarira nde muyobokere wa mberuze none hano mu kiganiro muyoboke aravuze ngo ni nge wahamagaye Kabanda Jado umusaba yuka muza nande na Alex muyoboke ubwo nako nafata ku mavuta turemera rindi uri mukuri Ejarajo byose muri harimo muri mukuru ababurana ari babiri umwe abayigiza kandi usibye nibyo umwe hari hamuhuburenganzira bwo kuvuga icyo ashaka ariko nanone urumva igisambo ni cyafashwe yigo nyine nibyo kuko ejo nari ndi mu rukiko ibyaha byose basanze hari impamvu nyinshi cyane zikomeye zigaragaza ko bimukekwa hari byo agomba gufungwa rero igisambo ni kiri hehe cyafashwe twumve rero nirya nyuma ngira ngo twahure kuri radio yakoreraga hari njye hamagaye umuyobozi ndamubwira nti umuyobozi bimaze kuba too much nashaka guhura nafata amavuta nkubaza niki naba naramukoreye niki bene yabaramukoreye niki abari muri creative industry numve Je vais dire que je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un bimaze kuba too much ndashaka guhana fata ku mavuta nkubaza niki naba naramukoreye niki bene yabaramukoreye niki abari muri creative industry mbona bavuga ko mbarara umunsi ku munsi babize ibyo ibyo kuri ntarukuri ndabize ibyo babavuze so giye kugita cyane ndamwicaza anandahira ko atazongera n'umunsi numwe byari maze kuba imyaka 4 consecutively avuga ibi bintu abivuga avuga ibitabaho murabizi birenze kwemera ko umwana w'umuntu simbivuga hangaha kuko ndacyanasaba yuko nabira biganiro byashyizweho byazavaho abana bacu ntibazabibone barimo barakura so rero nanagereje ngiye kumwegera ngiye muyoboka Alex ndetse akananyemera ku bitari bwongere ariko the next day akongera agakora ibidasanzwe irya nyuma nk'uko nkubwiye nagiye kuri radio yitwa Isibo no CEO wayo Kabanda na Jado aramuhamagara twicara mu ofisi ye muricarane gutya wenda hari ukuntu abantu babyumva hano kuri ku ma media bakibaza yuko ari ibintu byatunguranye ntagari ko byabaga bitunguranye wenda turi kuri radio ariko ababikurikira babibona ari na mafoto yanjye nawe turi mu kiganiro ku Isibo turi hamwe muri kwiyunga cyangwa yagutumye mu kiganiro ngiye ari njye wamuhamagaye umuyobozi wa radio ndamubwira rero aje kuri radio kuyikorera aracyakomeza gukora ibintu kuri YouTube please birimo birasenya ngiye birimo biransenya ibintu byagezeho bigera mpagarika na management kubera bira bintu ukuntu byanganaga aho umuntu ashobora guhagarara akavuga yuko kugira ngo manage umwana w'umukobwa hari ibyo mugomba ari byo maza gukora byabaga ari ibintu biteye isoni cyane kuri jyewe nk'umubyeyi so rero ibyo byose rwose batazagira ngo ibyabaye icyo nge nifuza kugeza kuri saha I need the justice ibindi byo rwose navuga ngo I don't care kuko narababajwe igihe kinini cyane kuri mikoro za YouTube ahantu hose mwabonye naciye imyaka amaze kuri YouTube ntabwo wigeze wumva umuyoboke Alex avuga umuntu ngo aze kuvuga ibintu bitagenda nazaga mvuga nyamuneka ubumwe bwacu burakenewe nyamuneka ibintu bizatugeza heta last year naravuze nti ibintu muzasanga abantu bamwe bahunze abandi bagegereza abandi banarwana imihanda hano hanze ibyo narabivuze umwaka ushize ariko ibintu byo birimo kubanona ahangaha naho twashakaga nashakaga ubutabera ibindi byose I don't care Big man aba bagabo ntibashobora kuba barababajwe cyane ra Big man tuvugisha ukuri hanga tugiye kuvugisha n'ukuri yego na tudaciye ku ruhande ntituvuga ngo uyu n'uyu nguyu yego sibyo mu byukuri uyu mugabo bita Alex Muyoboke n'umugabo uzi showbiz yego uzi showbiz mu buryo bukomeye cyane kandi bamwe mu bantu bamuri showbiz baramutse bamwifashishije hari ukuntu n'ubundi yakomeza gutera imbere nk'uko mani babatipe babigiyemo kera bagiye bazamura industry bakwiye guhabwa icyubahiro sibyo kuko barabirwaniye mu gihe nta kintu cyari gihari muyoboke tubwizanye ukuri ibi bintu usibye ko yabivuze kuri no radio nta hantu ugeze kubitubwirira yabitubwiye rimwe yabitubwiye kabiri yabitubwiye gatatu uko twahuraga buri gihe ntabwo yabivugaga ariko fata ku mavuta aranshakaho iki bas
si mwazamwa nimba mwebwe yenda mujya muvugana mwazamubwiye cyangwa za mwazashatse umuntu duhuza yenda bigakunda sibyo yego ibi bi ntago muyoboke abivuze kuri radio kobera ko kuvata ku mavuta yafunzwe oya ntago ari ukubeshya pe si ukubeshya naba simvuga ngo ngiye ngiye kuvuga ngo ndamuvugira cyangwa se nkuze iki ariko ibi bintu muyoboke yabitubwiye inshuro nyinshi cyane avuga yuko hari ukuntu ufata ku mavuta amubangamira ndetse akabangamira n'umuryango wa The Ben yego ibyo bintu ntago yabivuze muyoboke bavuze navuze ngo as a show busy muyoboke yatubwiye yuko yagerageje kwegera coach Gayele ngo bashaka uburyo The Ben na Bruce Melody bakora tour wabyanze n'umuzi yego ntago bitubwiye byo yego so nuso akakanya ico navuga ntago ari kuvuga ngo buri muntu yakwishimira gufungwa kundi ahubwo bazaburana ibyo afata ku mavuta yavuze yarabivuze bazaburana urukiko nubwo ruzagena kuko urubanza nukuvuga ngo cyane ubundi ntago kiramuhama urubanza ruzaba baburane buri wese yerekane uruhande rwe ndetse yiregure uko akwiye kwiregura ya kuko ubu ngubu azagaruka none aburana mu mizi burana mu mizi baburana mu mizi burya icyo ntakundaga mbere icyo ntakundaga kuri runo ruhande rwareze fata ku mavuta nuko bitarutsaga icyo nicyo ntakundaga burumwe wese singe wa mureze burumwe wese singe wa mureze tukavuga se uyu muntu ninde wa mureze ariko ejo mu rubanza umusomyi urubanza yaravuze ngo mwibazwa rya The Ben yavuze ati ibintu no mugabo yamvuzeho byagezeho bintera nihungabana byabaye too much ahoraga avuga umuryango wanjye sibyo yahoraga avuga ngo habaye iki ati niba arakivuze ariko kiracu nanjye cyambabaza ngo The Ben ntago azabona inkwano ikintu ntago ari cyiza bro ikintu hari ikintu nyine wumva ikintu cyambabaje cya mbere ibintu by'ishyanga yabivuze nabi birabyo nibuka hano twarabivuze bari kumutera finga bari kumutera finga ibyo rwose nta muntu w'umutabigaya umuntu w'umugabo wubatse mani erega burya umuntu w'umugabo iyo yubatse agakora n'amakosa ntabwo ari ngombwa ngo uze umuteza abantu ushobora no kuza ukamubwira ati mwana bimeze bityo bimeze bityo wowe hindura kuko ntabwo ibintu urimo byiza so ubu rero aho ngaho komisa ukazajya kubivuga nibura warangire n'inama si byo yego icyitwa justice rero bakibonye kuko bakibonye kuva gifatwa twese twemeranya ko yaburanye nabi dore ngo Joshua ejo niwe twari twicaranye mu rubanza hari ku rusoma uko yaburanye hariya copy paste byaburanye mu montuzi nta kintu ahinduye ahubwo ikibazo ngewe sibyo kuko baba bari kuburana ku ifunga n'ifungurwa kubera iki batabajya mu mizi ntago mbizi ugasanga bajya muri detail ahubwo werekana impamvu itatu mutatoroka wose ubundi mu buzima busanzwe urubanza rw'ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo ubundi bakubwira ko rutarenze iminota 15 ati gute mwiriwe neza ngewe kuri izi impamvu mbereka yuko ntazaturuka kubera iki n'iki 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 ibyaha byose ndabyemera ndi kubisabira imbabazi ntabwo nzongera kubikora ndabarahiriye imbere y'imana ukahita cyangwa se nemera iki ngiki nemera iki cyo ntabwo nyemera metere wanjye nguyu nawe nagira icyo mvuga wigeze ubona muheta jya muri detaye ngo urabona ngo ngewe ngo hari ngo mediene ngo nawe ngo baramufashe ibyo ngibyo yigeze bijyamo se so ariko rero ugiye kubura ugatangira kujya mu zindi detaye urubanza rw'abandi n'urw'abandi urwawe n'urwawe si byo ngiye ikintu nishimiye ikintu nishimiye first of all umwe mu bari muri kesi amaze kuvuga ko yarakeneye ubutabera yarabubonye icya kabiri ni uko no mu isomwa ry'urubanza uwitwa The Ben bamuvuzemo nyine avuga ko mwibazwa agiye gutanga ikirego nawe yatanze ubuhamya bwe muri make fata ku mavuta kano kanya cyagiye mbere ntabwo twari tuzi umuntu wamurezerega bose ntibitarutsaga buri umwe aravuga ati singe undi nawe ati ngewe ati umwe ararahira ngo ku mugore we n'abana ubwo se ko kumva ibyo byari ibyo ariko ubungubu fata ku mavuta agiye kuryozwa ibyo yakoze niba ari ibyaha gihwanye n'imyaka ine arayikurura
sibyo nibashaka kumugirira imbabazi bamubabarira ze bazamubabarira ariko ugomba nyine ariko kugiti cye rumva we yamaze kuvuga ko ubutabera yabubonye ajya kujya mu mise ndumva ibyo ndiye bagiye kujya mu mise ya reka simubize urabizi urabizi ntabwo bavuga ko muyoboke ibi bivuze yuko oya na bimazi we yabimaze igihe kaza uribuka wa muhanzi cyagihe wa muhanzi turi hahandi ubyo yashatse kutwivugisha muyoboke yamubwiye ngo iki Mwibache mwibgengu ichi Kidgaisha mahoro imana wani na Nago na checheka Ya mwibgengu ichi bana So Mwichidi chika aniro chashe Kujira ngotu wetu ni utakano kavura kamaze kuba kenshi Nabuko uitkwa The Ben Yonji agarura akahis Irene Yonji agarura akahis agaruka kuri Irene uburyo abaye nkamo blackmailing aho amugira ngo nshake amutera ubwoba iyi nkuru iri mu nkuru zababaje The Ben kuva yabo none ngo icyamubaje nta kindi kuvuga ngo bamushake dore ngiye nayo umva uburyo yavuze mu kiganiro yakoreye kuri BNP wumve kanze nyirebe neza aha makuru bigeze gukoresha ikiganiro anantumaho mbere yuko agisohora abwira abantu ati Beni natanshaka yagiye ahantu ndi murambi ndetse makuru bigeze gukoresha ikiganiro anantumaho mbere yuko agisohora abwira abantu ati Beni natanshaka yagiye ahantu ndi murambi ngo avumbura ngo mushiki wa The Ben bamwiba ati ngo papa wa The Ben yateye inda now remember suppose ko ari n'ukuri ni gute mpura nabo byarateye inda nihe muri yo nabo ni gute how is that my concern nimba if you cared enough ari impuhwe wagize kuko mu bigaragara uwo muntu tuvuge ni mushiki wa if you really cared uri umuntu ufite ikinyabupfura wari kuza ukambwira ati then by the way hari umuryango ugukomokaho uri ahangaha kandi ntabwo ubayeho neza turagenda akora story arayifilma neza afata ibyo batari bizenguruka afata abo bantu bicaza imbere ya kamera ye asohora inkuru mbere yuko ayisohora yari yabanje kuntumaho yifuza iki ngo mushake iyo uvuze gushaka it's also that's blackmailing what that's blackmailing yuzuye either afite n'aho uyu ni Irene byabaye yigeze kujya gukora inkuru koko makuru yaje kongera ko iyi nkuru yamubabaje cyane pe kuko The Ben icyo gihe arakariye The Choice yose ku murongo aho ivi ikagera The Choice yose arayirakariye ariko nanone bro gukora inkuru nyirayo ukavuga ngo mbere yo kunayisohora kuvuga ngo nshake utanamuhamagaye wenda kuri telefone umubaze ngo bimeze gute bimeze gutya ubundi Ben aho ngaho avuze ibintu bikomeye cyane kugira ngo urabyumvishe Irene n'ubundi ikinyabupfura nibanza ari gikeya gukurikije uko avuga aravuga ati yaba ari umuntu ufite ikinyabupfura yari kumpamagara nyine ni ukuvuga ngo kuba wakora inkuru ugahamagara umuntu uri ati rero nakoze inkuru runaka shaka uburyo bari abantu ngende ubafashe ukabyihorera iyo nkuru ariko wayikoze hashyira igihe ubona yarabyirengagije ukayisohora numva yuko aho ngaho nta kibazo kirimo ariko kuvuga ngo nshake ubu ngubu ngaho haba harimo ikintu kidogo n'amafaranga ni ukuvuga ngo ngenda gufite uko byagenda kose nta kintu twavugana sibyo aho ngaho rero Irene rero yagayitse hano Irene yagayitse The Ben araku agushyize hasi agukubisa ikitwaga akanyafu cyo mutwe pe kuko yagayitse kuko niba koko
kubwira umuntu ngo anshake ni nkaho ubu mufite gutya ahubwo uziko iyo ngiye ari na ruswa yanabikoregera oya nimba de bene nabyorera si ibintu byose nuko none utari ukuregana ntagari ukurega ibintu byose byarakomeye oya oya nabyorera kuregana oya nabyorera none se ubu ngubu keka ko nabyihorere aya magambo nukuvuga ngo nukuvuga ngo reka nicyaha nyine sicyaha nicyaha nyine nabyihorere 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 nyine nicyaha urya kugende ariko rero reka nkubwire mani nawe uyu baso umuntu agiye iwanyu sibyo atangiye kuvuga ngo ngucake nakubwiye ati brother mfite inkuru yawe gutya byaremo ibindi harimo utundi tuntu dusoreze hera sha Jessica k'abantu bamushutse cyane ra turi gusoza na numuko numumama sibyo narera abantu bedabyorera sibyo ibintu byo kwivanga ibintu byo kwivanga Jessica uri umumama wibere Musanze reka kwivanga ikindi kandi yarije ntago ari club ayirije n'umuryango n'umuryango bro atagira nabonye abantu benshi bari kubikora bakagwa mu mutego ngo club ayirije se club club arantisida hari ibidukikije hari danse moderne ara abaskuti abaki ariko ayirije n'umuryango ari club n'umuryango genda gake Jessica agenda gake ayirije tunabivuze ayirije n'umuryango ajye ufashe abana abarokotse jenoside yakorewe abatutsi 1994 kubera ibikomere bari bafite ibikomere wasanga abana ku ishuri bigunze uziko ari abana babaga bari ku ishuri bajya gutaha bo bakahaguma yego kubera ko badafite aho bataha twigaga byabagaho cyane ibyo byagiye bibaho kandi ayirije yakoze uruhare runini cyane mu rwego rwo kurera abantu cyane n'ubuzira cyari turi muri ji ayirije na turacyazirimo sibyo Jessica rero bari kugushuka umuntu uri kugushuka urabizi ko muri ayirije sibyo habamo za famiye habamo famiye harimo pere ba grand pere ba grand mere kade kadete ababiki mana yanjye ni ukuvuga ngo uko uyigiyemo ukukura ni kugenda nyine nawe ugera kuri ayo magrade usuko njyewe yanjye ariko igiko yo kumubyera mu cyayangira cyakora yo muri sego yo muri kaminuza rwonde waje kunsa ubwo rero kuvuga ngo aya ya ya rero aho ngaho akoze ibara kize nuko wazuka kini ntago none ni jambo wakoresheje ngo ngabana ngo baravuze ngira club ayirije ntago ari club nabonye ari umuntu ukubigwamo oya ni umuryango na association yeah les élèves d'escapé du génocide yeah mane yange ubimenye habamo kandi abanyamuryango ibyiciro bitatu haramujyana muryango shingiro haramujyana muryango w'icyubahiro ndetse hakabamo n'abanyamuryango w'abayoboke sibyo rero abo bose bafite icyiciro cyabo umunyamuryango shingiro araha n'undi nyine kuyo giye kwinjiramo hari icyiciro winjirira mu gi uciyemo akubwira ati reka twakire umunyamuryango wacu mushya akaba ari mu cyiciro cy'umunyamuryango shingiro umunyamuryango w'icyubahiro n'umunyamuryango w'umuyoboke ariko bagezemo ibikorwa bose biba bimwe biba bimwe umuntu wagushutse ari akagabo gafite utunwa kugira ngo gutyo cyano ntabwo nyibuka kugira ngo gutyo utunwa ngo uze kukareba kakomeza gutyo ngo nuza yakavuze Pastor Claude ntabwo nkibuka gafite utunwa ngo nakahungiye Uganda niba ari Uganda niba ari Zambia gafite utunwa tumeze gutyo ngo kaba gashyushyuza mana yanjye kavuga ubugambo Jessica wakiyamiye Musanze ibindi ukabyihorera nagende gake wagiye gake umwana ngo baramushimye kwirukanka arenge wawe ubu ugiye gutaha ikamonyi cyangwa ugiye gutaha mu nkoto wakitahiye Musanze twitahire ariko nabonye n'akandi gashya nabonye ambulance bapakiyemo imifuka ya sima ndumirwa no uzi icyo se kibabaje ikibabaje ni agari ambulance nyiri imifuka ya sima ni ikigoryi ni ikigoryi gute se bari bwira mani ariko se reka mubwire social media zo mu Rwanda zisigaye zikora cyane uzi ikintu nakora irambiranse ari yanjye
nafatira mifuka ya sima nkayijyana hano mu gipangu ambulance nkayinjiza mu gipangu bagafunga nkafata imifuka ya sima nkayipakira bose yagiye gupakirira ku iduka mu muhanda ariko mana yanjye muri feruje na agasha ngira grance yansekeje handitse ngo ibitaro byahera nyirayo rero nyirayo turebere nyirayo ibitaro bya oya nyirayo nyirayo menye ubwonko ari ya butayi none se biraba ibintu bibaho ariko krizo ubu wajya gupakirira isima hano ku isoko rya Kicukiro hano neza ko njanya bino isoko rya bari bayi bitaro ubwo nuko uvuga ngo isima nabarwaye oya kintu ikintu cyangwa yewe krizo bajya ubuka kana ambulance imwegeze gushangamo nibiye bya bwenge yego ibi ambulance nyinshi usanga bazikoramo ibintu bishakiye ariko ikibazo nge ndi kuve buranyiri ambulance urajya guparika mu muhanda bro mu isoko ukajya gupakira so urumva ibyo bintu bibaho krizo na gashya mu muhanda biriya rero bigaragara yuko ibitaro bikwiye gukora iperereza ku bakozi ba ambulance oya ahubwo police abatwazi ba ambulance ahubwo police oya ambulance nago wayihagarika rega nicyo kiba bajya bazihagarika ambulance ni ikinyabiziga ndakumirwa none ko bari kujyana musima ubesho wundi bazajyana mamabuye niyo technique nyine bize kuko bazi yuko batayihagarika niyo mpamvu yashyizemo sima ubesho bazashyira mamabuye mamabuye gusa urumogi wavuze urumogi se bigeze kurusanga ibaze rero rero niyo mpamvu ku bantu bakoresha ziriya ambulance ariko bashatse bashyiramo n'udukamera buriya ku buryo ku bitaro bajya badukontorora utwo dukamera ibintu biri muri ambulance sha bright ambulance yansekeje njye ntabwo nasekejwe n'uko babisizemo nyirayo niwe oya hari umukarani wari uri kupakira avuga ati ngiye karani none yamenagamo ndamenamo kabisa wari wabona uburyo baba bari gupakurura imyaka hano hepfo hano hepfo shyira hano ashyira yaga ku mugongo sha bro ariko nyira ambulance yansekeje iki kintu cyatumye ansetsa nta kindi ni ukuri ko imana ntakubeshye ikintu cyatumye ansetsa ni uburyo yagiye gupakirira mu muhanda iriya ambulance ufite igipangu ukazana ugaparikamo imifuka ya sima se yahagera ite ko yarayijyanye mu rugo nkwereke diru kandi wasangira imifuka itari n'iki ari umuntu wabwiye ati mpakiriye tuno dufuka ndaguha veni zabyeri ni mugoroba ariko mana we uriya mushoferi 80% wasanga nka byeri ni umusinzi katwigendere ubwa mbere anse namwe muzazishyire muri mana yanjye gakoma se ni he gakoma mu murenge wuhe umuyobozi w'ibitaro bya gakoma niwe wari wayitumye ngo ijye kumugurira sima umuyobozi w'ibitaro niwe wari wa none se sima bari bayijyanye mu bitaro cyangwa bari bayijyanye mu rugo iwe yavuze ko n'umubikira kwanza yo ni umumama umuyobozi w'ibitaro hari inyubako zimwe mu bitaro zasenyutse zari zarangiritse bashakaga gusa none se iyo bashakaga dahatso k'ibihumbi dahatso mu cyaro nawe urumva mu cyaro se hari igihe uruzi ko kuva nk'ahantu hari ibitaro kugira ngo ugere ahantu hari agasantere harimo urugendo rwa dada nawe naza gushaka ambulance ribunzanire nawe se ambulance yagenewe amasima cyangwa ndashaka kujya guhaha umuceri umva hari icyo bita kubahuri yatawe muri yombi niyo adatabwa muri yombi nari nashakaga umuceri nari guhamagara ambulance ni masera batawe muri yombi cyangwa ni mbese wese ni umushoferi ariko ni oya umushoferi se mana umushoferi umuhaye oda ibyo ntizari ibi ngibi ariko nanjye natunga uburyo karani yari kunagamo ndavuga none se ibi ngibi rero gatugende imvura yaguye